amahoro ya kirisito abana namwe aho muherere hose muri aka kanya mu izina rya yesu muri kumwe na apotero paul saiman ndabaramukije mu izina rya yesu imana ibahezagire uyu munsi turakomeje na epizode ya kabiri muri cya cyanditse cyo muri iyo mirongo itatu na rimwe umurongo wa mbere kugeza ku wa gatatu turasoma umurongo wa mbere umwuka umwamo imana ari kuri kuringiye kuko uwiteka asize amavuta ngo mbwire abagwa neza ubutumwa bwiza yanyumye kuvura abafite imvune mu mitima no kumenyesha imbohe ko zibohowe no gukingurira abari mu nzu y'imbohe kuba umurongo wa mbere niho tukiri turakomeza yantumye kuvura abafite imvune mu mitima imana ishimwe cyane kuvura abafite imvune mu mitima epizode ya kabiri gukira kubikomere ikindi mu cyazanye yesu kristo yaje gukiza ibikomere mu mitima y'abantu kimwe mu yesu kristo akora akiza ibikomere by'abantu imana ibahezagire cyane kandi ibahe umugisha turakomeje rero ejo twavuze ku kijyanye n'ishengero turavuga ko mu ishengere ni ahantu abantu bahurira kugira ngo bigishwe batunganwe bababoneye rwose bahinduke abantu bakwiriye bibiliya kavuga mu befeso kane murongo wa cumi na kabiri ngo kugira ngo abera babone gutungana imana ishimwe cyane abantu bo mu ishengero ni, ni abera ariko barigishwa kugira ngo babone gutungana baheze bakore igikorwa cyo kugabura iby'imana imana ishimwe Iman bakore igikorwa cyo kugabura iby'imana bubake umubiri wa kristo niyo mpamvu tuza mu rusengero ni ukugira ngo abera babone gutungana baheze bakore igikorwa cyo kugabura iby'imana bubake umubiri wa kristo mu rusengero ro duterana intege dusubizanyamo imbaraga dushingirana intahe tuvuge iby'imana yakoze imana ishimwe cyane tugahimbariza hamwe tugatazira hamwe bizana icyubahiro n'imbaraga z'imana mu buzima bwacu imana ibahezagire cyane karibu mu rusengero ntukirengagize kujya mu rusengero ntukirengagize guterana kwera imana iguhezagire cyane kandi iguhe umugisha uyu munsi none rero turakomeje kugukira ibikomere mu cyazany yesu kristo harimo gukiza ibikomere byo mu mitima y'abantu bene data abantu bafite ibikomere abantu bagendana ibikomere abantu bafite ibikomere bitandukanye cyane mu buzima bwabo abantu barakomeretse iyi si ya none yuzuye abantu bafite ibikomere bitakize bagendana ibikomere kandi mu nzu y'imana mu butumwa bwiza niho hari ugukira ibikomere rero reka tuvuge ku moko make nk'atanu y'ibikomere ibikomere ni byinshi cyane nta wabivuga ngo abirangize ariko reka tuvuge nk'amoko atanu ibikomere icya mbere ibikomere biterwa n'uko waremwe ibikomere biterwa n'uko waremwe icyo ni icya mbere icya kabiri bikomere wavukanye ibikomere watewe n'abandi ibikomere byavuye mu kwizera byavuye mu ishengero cyangwa se watewe n'imana ariko uri tuvuga ikindi ibikomere biterwa n'aho wavukiye cyangwa se wakuriye umusozi wavukiye wakuriyeho ibyo bintu byose ni ibintu bizana ibikomere mu buzima bw'abantu imyitwarire y'abantu n'imyifatire y'abantu n'imibereho y'abantu iterwa n'ibikomere ushobora kubona umuntu akoze ikintu ukamucira urubanza ariko mu maso y'imana atari we ari igikomere afite kibimuteye ntukazajya wihuta guca imanza mu buzima bw'abantu kuko igikomere ni ikintu gitera ibintu by'icyaro urabona umuntu ufite igikomere ari hafi y'umurwayi wo mu mutwe umuntu ufite igikomere ari hafi yo gukora iby'abarwayi bo mu mutwe reka tubandanye ibikomere biterwa n'uko waremwe ibikomere biterwa n'uko waremwe hari abantu bafite ibikomere bitewe n'uko baremwe ni bagufi ni barebare cyane se ni banini cyane se ni bato bafite amaguru mato bafite amazuru manini bafite amaso ameze ukuntu bafite amenyo ari imbere bafite iminwa imeze ukuntu ibirenge byabo amano ibyo ni ibintu byose bitera ibikomere ku buzima bw'abantu uko umuntu yaremwe adashima atemera abona atameze nk'abandi bimutera ibikomere rero bishobora gutuma akora ibintu bitandukanye arirabura se n'inzobe cyane se ibintu nk'ibyo byose dusanga bizana ibikomere ku buzima bw'umuntu ariko inkuru nziza yonyine niyo ishobora gutera umuntu kwiyakira no kwemera uko yaremwe no kwemera uko ateye mu buzima bwe kandi akabihindura kuba byiza mu izina rya yesu ubutumwa bwiza nibwo bushobora gukiza umuntu icyo gikomere ibikomere umuntu yavukanye umuntu yavukanye umuntu aravukana ibikomere kuva mu nda ya mama we mama we yamutwitanya umwabara ukabije yamubyaranye agahinda gakomeye yamubanye ari mu bihe bigoye ibyo byose umwana aravuka akavukana agahinda akakabije akavukana ubwoba akavukana kwiheba akavukana kwiyanga akakugira kutizera abantu kubera ibikomere yavukanye bitewe n'ibintu mama we yaciyemo cyangwa se umuryango waciyemo igihe bari bamutwite ibyo ni ibikomere umuntu avukana kuva mu nda ya mama we dawidi niba bivuze neza ngo mu byaha ni mu mwanya wabyariye ngo unavukanye gukiranirwa So hari ibikomere umuntu avukana mu nda kuva mu nda ya mama we nta wundi ushobora kugukiza ibyo bikomere ni yesu kiriso wenyine ibikomere watewe n'abandi ibikomere watewe n'abandi hari ibikomere umuntu agira aba yatewe n'abantu abo yagiriye neza abo yizeraga abari abavandimwe be ari abagenzi be bakamutera bakamutera ibikomere bakamuvuga nabi bakamubeshyera bakamuhimbira bakamuta bakamwanga bakamureka ibyo ni ibintu byose bizanira umuntu ibikomere mu buzima bwiwe hari ibindi bikomere abantu bagira ibyo n'ibyo tuvuga byatewe n'imana ibikomere by'umuhamagaro birabaho ibikomere byo gukorera imana ibikomere byo mu nzu y'imana ibikomere byo kwizera umuntu akizera ibintu agakora akabona nta kivamo ibyo yizeye akabona ntibikunda ibyo bintu byose bitera ibikomere mu buzima bw'umuntu ikindi kintu gitera ibikomere ibikomere by'aho umuntu yavukiye cyangwa se yakuriye urabizi umusozi wavukiyeho karitsiye wakuriyemo ahantu wisanze wavukiye umuryango wavukiyemo ibyo ni ibintu bizana ibikomere ibikomere byatewe n'ubukene ibikomere byatewe n'igisuzuguriro komere byatewe no gusigazwa inyuma n'amateka ibikomere byatewe n'ukuntu wakuze babita ibyo byose ni nibikomere biba ku buzima bw'umuntu noneho uko abantu bakura bazamuka ibyo bikomere bitakize bigenda bigira amanifestatio itandukanye dufite abaportise buzuye bikomere abapastei ibikomere abategetsi buzuye ibikomere abadeje buzuye ibikomere abamama bagabo buzuye ibikomere rero imyitwarire y'abantu n' ikorera abantu ifatanye n'uburyo mitima bameze ibikomere rero ni ngo umuntu ufite igikomere ari hafi y'umurwayi wo mu mutwe mu butumwa bwiza niho hantu honyine dushobora kubona igisubizo cy'ibikomere gukira ku bikomere ibikomere byacu iyo tubizanye kuri iyo sukiro niho dukirira ariko reka nkwibutse ikintu kimwe nta muntu ushobora gukomera atarakomereka niba ugomba gukomera witegure no gukomereka mu buzima ibyo bintu biragendana gukomereka bifatana no gukomera umuntu wese wakomeye atarakomereka yitegure kuzasubira inyuma kuko inzira yaciye ntabwo ariyo umuntu wese ugomba gukomera agomba no gukomereka rero reka nkwibutse yuko yesu kiriso wenyine niwe ukiza ibikomere byacu imana ishimwe cyane bibi iravanguye ngo njye wagukomerekeje kandi njye uzakomora imana nayo igikomeretsa abantu kuko hari ibintu ikora bidahuye n'imitekerereze y'abantu n'ibyo abantu bari bize n'ibyo abantu bari biteze bagakomereka iravanguye ngo njye wagukomerekeje kandi njye uzakomora nyuma mpamvu yesu kiriso yaje avuga ngo muze mwese abarushe n'abaremerewe ndabaruhura imana ishimwe muze mwese abarushe n'abaremerewe ndagira gute ndabaruhura imana ishimwe cyane yesu kiriso niwe uduciza ibikomere ibikomere byawe ubizane kuri yesu yesu umubwire ibi yesu umubwire ibi yesu kiriso ashobora gukiza ibikomere by'amoko yose ibikomere ni byinshi cyane abantu bafite ibikomere bitandukanye ariko jesucristo niwe ukiza ibikomere byacu byose ibikomere byizane kuri ni kuri jesucristo aravuze ngo muze mwese abarushye n'abaremerewe ndabaruhura rero muri iyo sa yavuze mirongo itatu na rimwe ku murongo wa mbere ngo yaje gukiza imitima ikomeretse imana ishimwe cyane imitima ikomeretse imitima ijojota amaraso imitima ijojota amashyira yesu kiriso mu byamuzanye yaje gukiza iyo mitima isi ya none iragoye imyitwarire y'abantu imigendere y'abantu imibereho y'abantu byose bifatanye n'ibikomere bafite reka nkubwire wiza n'ubutumwa bwo gutera abantu ubwoba ngo muzashya muzarimbuka muzajya muri gihe nomu reka nk'ubwire umuntu utinya gupfa umutinya kujya muri gihe nomu mutinya gupfa nabi ni umuntu ukikunda umuntu wikunda umuntu ufite umutima muzima none iyo umuntu yamaze gukomereka ababaye abayiyanga ntabayikunda ibyo kumubwira ngo azajya mu igihe n'ubu ibyo ntashobora kubyumva banza ukize umutima we ibikomere maze nurangiza umubwire ibindi kuko umutima we wamaze kwiyanga cyane umuntu ukomeretse umutima ariyanga ariyanga ntaba yikunze. rero umuntu utinya kujya mu igihe n'ubu ni umuntu wikunda ni umuntu wikunda abantu bajya bavanga ngo mbega uramu ntatinyemunsi w'imeruka ko azajya umuriro ubwe ariyanga ntiyikunda ibyo rero ntashobora gutinya umuriro ntashobora gutinya agihe n'umwe ntikihebe mbega muri make ni ari kayida ni yari yanze yari yanze mu buzima bwe yumva adafise umutima w'abantu rero icyo nakubwira uyu munsi wa none mu izina rya ryawe ngwino kwa yesu niwe ukiza umutima wawe ngwino kwa yesu niwe ukiza ibyumviro byawe ngwino kwa yesu ni wowe umura ibikomere byawe yesu kiriso wenyine ni wowe ahawe misiyo yo gukiza ibikomere rero uyu munsi wa none ndakubwira ngo yesu kiriso ashyira gukiza ibikomere byose biri mu mutima wawe ngwino kuri yesu kiriso ubu kandi tukugenda dusatira icyiciro cya derivarase ejo tuzakomeza na epizode ya gatatu tuyinjira mu cyiciro cya derivarance imana ishimwe cyane mu cyiciro cya derivarance cyo kumenyesha imbaho uko zibohewe no gukingurira abari mu nzu y'imbohe imana ibahezagire imana ibahe umugisha cyane mu izina rya yesu tubashoje dushoreje aha ariko ufite icyo ukeneye gufashwa wadutelefona kuri telefone guteranya uteranya magana mirongo itanu na karindwi mirongo itandatu n'umunani mirongo itatu n'indwi mirongo ibiri n'icyenda mirongo itandatu na gatanu gutera iyindi iyo niy'uburundi iyindi guteranya magana abiri mirongo itanu na kane mirongo irindwi na kane gatatu icyenda kane kabiri karindwi gatanu karindwi imana iguha umugisha wadukurikira kuri fesibuke wandika aposorepolisi abimana kuri fesibuke ukadukurikira kuri paji ya fesibuke wandika hiringi jizasi kampeyini wadukurikira no kuri itibi wakandika dinamike tivi yesu aguhezagire cyane aguhumugisha shalomu shalomu uhora umugisha akuzigame uhora akuboneshereze maso akugire neza uhora akurebe neza aguha amahoro mu izina rya yesu amen